Cyo ngenda hano ndebe, nje gusanga sinaguta sinabirota, nje nkuzaniye urugwiro rumwe rugonda intiminzenze, nje nkuzaniye urukundo ngaho ukunda ukwiza umutima mu nda. Serukana ubwema nk'uwashyitse, umbwire ko unkunda nkubwire nti nanjye, unkabakaba hose nakwishyura nanjye, duseke dusagambe twizihirwe. Mukundwa sinkurondogoza nkuruzi, iyo ndoro ndebe kurusha menshi, ntacyo ntekerezaho inkinze. Henga nkubwire ibyo umbwiye, noneho ni nkusa umbwire. Dore ngo nkunda birenze amazina y'isi, ngo mu mutima wawe nijye mutware, ngo amajoro yose uyamara undota, uguheka usanga inzozi ari jyewe. Tega amatwi nanjye ubuhamya bwanjye, amanywa yose uyamara umbase, kuva nkubonye kugeza n'ubu, inzozi zimpoye mukundwa, ndota iteka turi mu mirambi, turiho turambagira nk'inyambo, maze imisozi y'isi yose tukayambuka mu runana, amabanga yayo yose atubereye ubusitani, imbuto zera ku biti byayo zitwicira nshuti mukundwa, ngo uriho wiriza nk'uruhinja, nanjye nguhata udushyi mugongo tugamije kwikiriza ubuhuha. Mwana wa mawe uko wikonja, uri uw'ingenzi ku bagukunze, ukomera aho mba ndi, ibyo nkora aho njya, udahari nta reme byatunga, byata icyanga bikaba amazi, nako byabiha bikabibamba, kuko ubisumba amagana menshi. Undutira byose bibaho ku isi, unsumbira kenshi diyama feza, unsumbira urungano n'umuryango, ndetse usumba na mama wambyaye. Dore niwe talento ngira mukundwa, rwose uzababara ntacyumva. Nzagukunda urukundo urusinde, nzakuririmbira amanywa yire, nzagutaka amajoro atane, nzagutaka ibirezi hose, nzaguhimba imivugo myinshi, urutara nzarwagura tube benshi, urutare nzarwasa tubone intaho, nzagukamira ukundi ukebwe n'itoto, nzakwambika we ruse n'uruyange, uzatamura inzobe urenze abino, uzakunda ukundwe bishyire kera, maze ubone neza kutibeshya. Amasezerano aracyaza, ariko sinonaho ihangane. Aka kari gato nkubwiye, ngira ngo unyoterwe n'imitoma, ejo utazumva hanze yuko mpanga, kandi utaranyuva mu nganzo. Byongeye kandi n'uruhinda, impapuro mbungana habaho iki? Gonda ngusomere unyumve, tuve mu bintu byo guta umwanya. Zibura amatwi yabanjye, mbere ya byose terura amaso, kuko kuyaterekaho wazaba ubikora n'ejo. Mwana wa mabukwe ndababwa, ni nayo mpamvu mpinduye injyana. Rero sinkakurata ubutesi utazi, bugire ngo ahari nyobe iby'ubu. Nawe uri umukobwa nka nyirantuza, nako uri umugore nk'abandi, kuko uyu minsi ibaye itatu tubana. Mwana wa mabukwe ndababwa, njye sinkuzi neza sinakubyaye, kuko njye nkuzi ukuze ukureshya, ibyo kunkunda ibyo ni ibyawe, niba unambeshya birakureba, sinanababara ko ari ibyo, n'ibitari ibyo wabibasha. Mwana wa mabukwe ndababwa, sinkubwaye ko nkunda mbikora nanjye, gusa urukundo ni ikirara kandi ni ikinyoma mu bindi. Dore Delila yakundaga Samusoni, Samusoni amukunda ibiti byacu, gusa birangira mwigabiye abishi. Simvuze rwose ko ari rwo rwawe, ariko rwawe rwo simbizi, kuko urukundo rugira yarwo rukanitahira ahatarebwa, kandi akari mu nda y'ingoma iteka kaba ari ibanga ry'uwayibambye. Mwana wa mabukwe ndababwa, Delila wa kiruhuka tumwuse, turebe ibyacu tuzi twembi, ibyo twe twigire tutumva. Niko ye, si we twambaranye dukeye, tukagera uruziga na rusine, umuvandimwe kuva kera, inshuti rukumbi nakuze ndeba, tukamushyingira nyirabera, baberanye tubireba, banakundana by'ikirenga, kururukuru rirenduka, basumbanya n'ibimyira, umutaka ko umuzi yakuze ureba, ko ngo se na sekuru ari abagabo, ari za mfura zagumije akabanga, ngo umubari wasanze ari nyampinga. Ndabaza, ibyo ntibyavuye mu kanwa kawe? Reba ruzigana nawe, si imbwa yiwe y'amagufa, ibigango se nigeze namuyinga, imico myiza siwe nyikesha, imivugo mpimba siwe wantoje, nta mucishije ya nyamunsi ngo agira ngo akunde agabane isambu. Sohoka urebe umusore usukuma, maze ugaruke twicare twihembe, kuko twamwubakiye ibirambo. Mwana wa mabukwe ndababwa, aho wasanga ejo mu gitondo ibi byo gutongana tubirenze, twembi dutoteje urukiko, kandi tweguye amakaramu, twasizuye gusinya gatanya. Urashaka ingero se kandi? Aho nyumvira ibya rwa rukundo rusa n'isimbi ruzira izuba, rya rukanga rukaba amazi, ubu utazasubirana ukundi. Simvuze rwose ko ari rwo rwawe, ariko rwawe rwo simbizi. Mwana wa mabukwe ndababwa, njye sinkwanga naragukoye, nkuko nkukunze ntariho impamyi, nkukiza kwitwa nkuri nk'abandi. Ndabara abajyanwa n'umugoroba bakajya kubaka amago bwije, bikaba ubukwe bwiza buzira intango, nta majyambere nta nkwano, nta n'inkurikizi yindi. Ababyeyi babizi, abaturanyi barora, naragutsindiye nibyo bizwi, ubu uri uwanjye kugeza unyanze cyangwa nkwanze nanjye, reka ne kwigorora ngo ndenze. Wabona ejo mu gitondo mu bagore b'inarijye kiyago, ngo abandi bashatse barasuhutse, ugaruka usanga isoko rifungura, ruza akantu imbura akavuro ko kukubuza kwibonera abaganje. Mbese warampaze ukabura hunta, imbere yawe nsa n'agatumbi, hari igihe. witwa Shaha uyu munsi. Mwana wa mabukwe ndababwa, niba uzampeka mpamye umugongo, sigaho kuntegeza urume hasi, ntuza kare kwitaba ibitutsi, ibibyiniriro mbyibagirwa ikigendwa, ejo utazanshuta ijoro rishigishe, maze nkashumarirwa nk'abajeyi, n'umuhisi wese ntacyantwenge kuko nkirizwa n'ibyo yagize amazi. Mwana wa mabukwe ndababwa, ubu wabona imirimo yanjye n'imvura ngoka ngo tudasonza, ejo bizakubera ubusa nk'umwuka, ukabona ndimbwa ibyo nkora byose, imirimo yanjye ikaba amanyembwa, maze abana bacu b'amacumu ukabona batava ku kabwa nkanjye, ubwo ukabatoza uko bantsinda, ejo ngo ntitwa se bakamwara. Urashaka ingero se kandi? Data bukwe mubwira ubwo aza butange, sinamumenye mu ijoro ry'umuhuro, nabwo igihe nkamwumva avugwa n'abandi. Niko ye, data bukwe bambwiye niwe muzehe, mabukwe nyawe se ko muzi, ninkwita mwana wa mabukwe ujye ubyita uzi n'impamvu, mba nanga kukwitura data bukwe udakunda. Ntakurarengana nshuti nziza, wakuze nawe ariko bisanga, ariko nanjye nditeguye, ntibizantungura kuko mbizi. Yego ndakunda nkakundwa, ariko nkongera nkanahandwa. Mwana wa mabukwe ndababwa, rero sinabona amabi nkayo, maze ngo nkwize amabuno hasi, ibyo nibyo abagumiwe n'inshako nkari kuba babishatse. Mwana wa mabukwe ndababwa, wabona untengushye ntabikeka, buri gasozi nihitiyeho ngenda, bose bakanseka inkwenene, ngo dore umugabo wa mugore w'indaya, umwe wikwije abagabo bino, umwe usohokana iteka na Sibomana, na rya sibo ryose ry'abaririmbyi, ba basore ba Songo b'imitego ndetse na ba Bedinego bose, abo ngo sinshoreke ze bizwi, burya ngatunga n'abapfubuzi, ngo niko abakungukazi bagenza, sindagura sindoga, singutega iminsi inshuti mukundwa, sinagutonganyura umwere, ariko kandi reka nkubwire, mbese ntiwasabye kukubwira kejo mu gitondo uza ukazifuhe, buri message nsomye nkubwire, buri ruzinduko nkoze ungenze, niba ntelefona ngo mvuze cyane cyangwa mbibike mbiguhe wumve, ibitabaye ibyo ufata ishoka unyibutse Debora na Bera kera, wikoze hirya ugaruke hino, uzane Honorine, uzane Merine, uzane n'abandi uraho ngaho, ukaze umutuntu utongana utunekwe. Umunsi w'umwaka ugasuka nguko, umunsi rirenze ntarinjira mu nzu, mbaye nahuye se n'ay'inzira, ibaye inshuti yanshishije kuri bare, bimbera icyaha umusozi wose, untuke cyane umpindure ibyatsi, uyoboze ahaba inzaratsi hose, maze ibya rwa rukundo turimo none habe n'inkovu yarwo ngo yasaga. Ngaho ndenganya ngo ndabeshya, mwana wa mabukwe ndababwa, kandi rwose njye mfite impamvu, hakuze ukuntu buge nkureba, nduzi uri mwiza cyane ibi by'ikirenga, nduzi usumba mu minsi w'isi, ntawe murasa kuva isi bumbwe, urukundo ni impumyi ndakubwiye, ntange rwampumye ndabibonye, uko nkureba uko ariko uteye, waba urenze ibi by'ikirenga, waba waranditswe na Guinness, warabiherewe na Nobel, none naho be ntiyakubonye. Rero urukundo ngufasha umbeshya, mbabarira umumpe by'ukuri uko ari, muzane neza umazemo zumu, maze murebe by'ukuri uko ari, ndekere kurota ku manywa nk'aya. Mwana wa mabukwe ndababwa, gusa icyiza cyanjye simpisha, ikibi mbonye nkigaya bwangu, ku cyiza cyose nacyo ndashima, njye mbagira ngo twicare tujye inama, udakora ibyawe ngo nkore ibyanjye, ahubwo twubahane tubane, tunajye inama nshuti tubana. Rero sinkubwira ibi ngubu ukundi, kuko kwizera mbikora cyane, none guteka nkarya ntakenga, ukaba umfumbatari gatana, ugacya nkifitiye ubugingo. Yego urankunda nanjye nuko, ibiriho none nibyo jye ndeba, ibyo bukeye bibara b'ejo. Nkunda ngukunde bishyire kera, nkunda unyubahire uko nteye, ngira inama aho nkoze nabi, nanjye unkundire nkore nk'uko. Buki iteka mu rugo rwacu, icinyire yica rikomere, ice igicumbi cogoze ibihita, mu rugo urukundo tube imbonera. Mwana wa mabukwe ndavuze, zirikana kandi wivuzwa aha, wirirwe uhirwe umunsi wose, reka njye guhiga umutsima hanze.